Yes, ngira ngo Simeone ibyishimo kuri mwebwe cyane utsinda igitego gihaya amanota atatu amanota yaragoye utangire kuri umukino uriyumva gute Kakanya ndashimira Imana mbere na mbere kuko Imana niyo idufashije kuko ino match nyine byari bikomeye naye twa dress yari ikeneye amanota urumva twari turi mu murongo umwe amakipe asa nkaho ari guharanira kumanuka Kakanya ndishimye cyane ngewe ubutsinda igitego givanye ikipe inyuma kikaba kigejeje imbere amatege ya 2021 ikipe ya Gorilla iya yafite akakanya ndishimye nanubwo ari ngiye gusa wishimye nabagenzi banje barishimye n'umuryango wanje nawe urishimye kuko nabo nabantu baba badusengera nyine ndishimye cyane hanyuma president Hadinyango arabaganirije yababwira ngo iki president buri munsi ahora tuganiriza adusaba gutsinda yadusaba gutsinda no mukino tubwiye ko umukino urarangiye turi gutegura match ya Musanze n'utuva mu karuhuko nakindi kintu tubwiye ariko bavuga akanyeri bagakanze akanyeri ko birumvikana nk'abantu batsinze bagomba nyine kubakadukandira hanyuma ngira ngo Simeone uhamagara n'umuntu mu ekipe y'igihugu n'ubundi ntago ari ubwamutse guhamagarwa ariko ntago usanga wenda bitsaho nk'ubi nk'aho bitagenze neza cyane umutoza mwaganira icyo akubwiye umutoza buri mukinnyi wese yaramuganirije nyine amubwira ko agomba gushyiramo imbaraga ko ibibura kuri we urumva iyo umuntu bamusezereye akagira abandi bagenda hari ibintu nyine bari kubura ibintu biri kubura nyine nabona ko nsigaye mbifite azangirira icyizere nanjye ubutaha umuntu yakwiza ko gura none tuzamaruka muri uno mwaka oya ntabwo twabikora pe tujya gushyiramo imbaraga zose zishoboka ku buryo tugomba kuguma mu cyiciro cya mbere ngira ngo Samuel ngira ngo uri umwe mu bakinnyi cyangwa se mu bazamukanye umupira n'ubundi baragenda batsinda igitego ikipe ya Etoile de l'Est wari umukino utoroshye cyane dutangire kuri preparation y'umukino umukino wanyu nka Gorilla mama wateguye mute twashizemo imbaraga nyinshi cyane tumaze igihe kinini cyane twitegura uno mukino dushaka uburyo twabona intsinzi Imana irakoze cyane itumye dutsinda ino match ni ibintu twishimiye cyane hanyuma ngira ngo wenda iri action wakoze ukava no muri corner pa ukawugeza kuri ba rutayizamu ukawutera sime wakagenda gatsinda igitego kuri akukomeza ila spirit yari tayite kuri wowe wabikoze gute ino inishyaka ryinshi no kwizera ubundi birakunda yo yesa kukiriye neza birakunda kabisa ukaba wagera kucyo ukeneye kugeraho ndanabishimira imana cyane ariko samwe ngira ngo wenda mu mikino itambutse ikipe ya Gorilla yari mu makipe atsindwa ku mikino myinshi cyane mbere yuko muhona police yari mikino igera irenga hafi 8 munganyije 2 mutsindwa 6 muragarutse mu mikino 2 yikurikiranya mutsinze police 2 kubusa mutsinze etoile niki kimaze guhinduka mbere imbaraga nkeya zari he nihe mwakosoye ikintu navuga twakosoye hari ishyaka giyongereye hari uguhindura umutoza hari nyine ni ibintu byinshi ikindi kintu n'amaprime twafataga yarahindutse siyo turi gufata nyine ishyaka ni ryinshi kabisa n'ubushake no kugwanira ekipe kutamanuka hanyuma uhamaganye ngo ikipe y'igihugu ariko niba bashaka ko bakwitabira imikino bira bintu babyakire gute umutoza mwaraganiriye yakubwiye ngo iki ni ibintu nishimiye cyane guhamagarwa mu ikipe y'igihugu nashyiragamo n'imbaraga kugira ngo mbone ko bira bintu nabigeraho n'ubu ngubu nago nagarukiye hariya n'ubu ngubu ndakomeza gushyiramo imbaraga kugira ngo n'ubutaha nzahamagagwe ikindi kintu nabivugaho narayitabiriye ndanakora tize umutoza nta ibintu byinshi yambwiye yarambwiye gusa nkirema akabaraga birakonda ko n'ubutaha nahamagagwa none nkaza nkakina yego nawe urakoze